mwene wanyu noneho bafasha umwanzuro utera bagatemagura umuntu bakamwica. Mu rukerera rwa mu gitondo ahagana saa kumi za ninjoro, karere ka Nyanza mu murenge wa Kigoma, dugudu wa Kaziba, humvikanye urugomo rudasanzwe rw'abantu baje bitwaje intwaro gakondo maze bagatera inga eshanu zo muri uyu mudugudu, ubundi ngo bakaziba senyiraho ngo abageragezaga gusohoka bagakubitwa kakahava, bakubitwa ibibatiri by'imihoro, dore ko bamwe baje no kwakomerekera ku buryo bukomeye cyane. Ibi byatumye umunyamakuru wa BTN TV agera muri uyu mudugudu maze asanga igisa nk'imyigaragambyo kiri muri uyu mudugudu. Abaturage bari benshi cyane muri aka gace, bamwe bari bamaze guhunga bavuye mu ngo zabo, abandi nabo bashishikajwe cyane no gukomeza gusenya, bamwe bari barimo gukuraho inzugi, abandi bateragura amabuye ku mategura. Dore ko n'umunyamakuru wa BTN TV agana na bamwe mu baturage yabonaga izi ntwaro gakondo bakizifite cyane cyane zirimo n'imihoro. Nari mbyutse nako nari nkiryamye mu gitondo numva induru ziravuze, ubwo dusohotse nyine dusanga baduteye, nuko tugerageza guhunga. Mu gitondo cy'umusezi yego numva abana bavugisha induru yego, ubwo twaje twirukanka twasanze ibintu bibera, umwana wavugije induru wa mbere mwose bati muzehe baramwisha, aho barwaniraga wabona kumwotsa utumuka nk'aho bacanye, ubwo turahurura turaza turindiwe tugeraha, byakozwe n'umuhungu agafata amabuye agatera aha hejuru, ubwo ndashaka ntigurirwa ngo ntigurirwa ndamwica ngo ntabwo yongera kurara amaha. Ariko mana y'ijuru n'ururugi iyi nzu abashenye nayubakiwe na leta, n'urugi niba barumaye n'amadirishya niba bayambaye, ntabwo byavuye muri ibyo ngibyo baburana barayishenye. Leta yagiye kubaka hanze yibeshye, yari arimo ambwira ngo wowe nyiranda ngo ino nzu yawe ngo ndaje nyisenye ngo ntabwo nyisiga ngo ninkubura inzu yawe ndayisenye ngo wowe nyiranda. Uyu Kabatesa Nyensi ngo ku munsi w'ejo yari yahamagaye abahungu be batuye mu mujyi wa Kigali ngo ababwire yuko ngo bakwiye kuza bakirukana abari mu isambu yabo, ngo nabo ubundi ngo nibataza ngo barasanga yamaze gufata umwanzuro wo kwiyahura. Abahungu be ngo bakihagera mu masaha mu gitondo nibwo bakoze uru rugomo maze basenyera iyi miryango igera kuri itanu, ibirahure barabiminagura, amategura barayangiza ku buryo bukomeye, kugeza naho ngo hari umuturage waje kuwatemera arimo guhunga. Ikibazo ngifitanye na Kabatesa twaraburanye, tumaze kuburana urubanza rujya mu bunzi, yego ruvuye mu bunzi rujya mu rukiko, noneho jyewe ndatsindwa, maze gutsindwa urubanza turuha ba Masenge bararutambamirwa ruri Muhanga, rumaze kuba ruri Muhanga ejo bundi kuri 20 niho ruzajya mu ntegura rubanza. Noneho jyewe nkaba nari naraburanye na nyina wa Kabatesi, tumaze kuburana urubanza rurarangizwa, noneho ntigurirwa turamutsinda, tumutsindira mu bunzi w'umurenge arajurira ajya mu rukiko rwo mu Ruhango, ageze mu rukiko rwo mu Ruhango turamutsinda, nyirasenge aratambama nawe turamutsinda, bavuga ko urubanza rutakiriwe. Ubwo ni ukuvuga ngo twazanye umuhesha w'inkiko aza kurangiza urubanza witwa Kayihura. Njyewe wazisenye kubera kubabara njye n'umuhoro bantemye nagize umujinya, inzego nazo zirabizi, nta rwego rw'ubuyobozi rutabizi, bose barabizi nta muntu utabizi, njye ntabwo nagiye kubyikorera, bantemye nangira umujinya nanjye njya kubasenyera. Mu marira n'agahinda kenshi umuryango wa Ntigurirwa Uziyeri urasaba kurenganurwa n'inzego zitandukanye. Ntigurirwa Uziyeri kimwe n'abandi basenyewe bagera kuri batanu, kuri ubu bari kwibaza aho baza kurambika umusaya nyuma y'uko ngo inzu zabo zamaze gusenyerwa, amadirishya bakayakuraho, ibizingiti bigakurwaho, ndetse n'amategura bakayamenagura. Bakaba bibaza aho baza kwerekeza maze bikabayobera. Mwebwe mugomba kutugira inama y'ugomba gukora, ariko ndumva na leta itagomba kwimira umuntu imusenye, kandi leta zirahari, baba bariyambaje ubuyobozi nimba twaranze kuvamo bukaba ari bwo buza bukadukura. Turasaba ubutabera ko bwaza bukarenganura uyu muryango, kuko urarengana nawe n'ibintu wirebera nta mahoro. Ikibabaje ni uko bazatsinda umuntu aha ngaha n'abaturage bakaza bakadutwara, kandi
ibintu bimaze kurenga ku murongo wa telefone umunyamakuru BTN TV yaje kuvugana n'umuyobozi wa karere ka Nyanza Ntazinda Elazime atubwira byinshi ku byo rurugomo rwabyutse rwumvikana muri uyu murenge wa Kigoma ariko agaragaza ko ngo ari ikibazo gishingiye ku makimbirane avuga ko aba bakoze urugomo maze bagasenyera aba baturage bamaze gutabwa muri yo batayizwe ni nyanzuro y'urukiko ariko kandi bakaba bakomeje kugaragaza no buryo bwo kutatwara neza muri iyo myanzuro yego babyutse rero bajya guswana na bageze n'umuryango umwe wagabanye isambu mu buryo bw'izungura ariko basa n'abatabyumvikanaho nyamara icyo twibutse abaturage ni uko ikibazo cyose baba bafite bagomba kwegera ubuyobozi bukaba gikemura bityo bakirinda kuba bakwikururira ibibazo kuko no hino mu miryango itandukanye hakunze kumvikana amakimbirane nk'aya ashingiye ku butaka akenshi na kenshi iyo adakurikiranwe neza akunze kubyara ibibazo byatu natu kunze kuva mu rugo mu rukabije ibikunze no guteza amakimbirane akunze no kubyara impfu zitunguranye iyi BTN TV ngendi Mahoro Samsoni ahandi mu murenge wa Kigoma ndi mu kagari ka Gahombo mu karere ka Nyanza mu ntara ya Majyepfo bitewe no kuba muri aka gace batuyemo nta mavomo rusange hari aba baturage baravuga ko bamaze imyaka n'imyaka bivomera amazi mu mugezi utembo wa Mutobo unyura muri aka gace akaba ariyo bakoresha mu buzima bwabo bwa buri munsi haba kuyanywa ndetse n'uko yatekesha kibazo cy'amazi dufite twe tuvoma Mutobo nta rubine dufite mu rugo nta niganwe muri kubona turayavomaga tukatekesha kandi akaba ariko tumwe amazi ni mabi n'ubundi ubirebye ni mabi ubirebye ni mabi kuko aba harimo imyanda myinshi bari kumeseramo bari kugira gute nuko ariko abo kumesa bababonye abatwari barabafataga tuvoma Mutobo wabembere bajya gutura ka tuvoma Mutobo kubera iki se ha robine tugira neto y'amazi muvoma n'ibyo neza oya ntabwo yuzuje ubuziranenge ntavoma rusange dufite ihari Nuko tuko yamaze mu tumune tukatekesha kubera igihe kitari gito bamaze bakoresha aya mazi yo mu mugezi utembo wa Mutobo aba baturage ubwabo barivugira ko nubwo batizeye ubuziranenge bwayo gusa ngo barayamenyereye kuko mu myumvire yabo wumva basa n'abatewishemo no kuba bamaze imyaka n'imyaka bayakoresha bakavuga ko ntacyo yabatwaye ariko kandi ngakaba ari amabura kindi ubuziranenge bwayo ariko dije twatangiye kuyanywera hasize igihe ari kuvuga ngo wenda garatugwaze nangwa umuntu yarapfuye kiba umuntu yarapfuye kera azi garatureze kuva twavuka kugeza ubu nta bugwayi gaduteye none se twayanga nese ko nayanywe kuva navuka nta bibyigwa n'iki nubwo bimeze bitya ariko aba baturage barasaba ko nabo bakwegerezwa amazi meza n'amavomo rusange kugira ngo bareke gukomeza gukoresha iyo mazi mabi yo mu mugezi utembo wa Mutobo kuko ngo batizeye ubuziranenge bwayo turasaba ubuvugizi hamwe nyine mugendaga muri leta natwe bakaduha amazi tukaza turasaba ubuyobozi kugira ngo bitugeze amazi meza twashatse kumenya icyo ubuyobozi bw'akarere ka Musanze buteganyiriza aba baturage maze mu butumwa bugufi umunyamakuru yandikiye umuyobozi w'aka karere bwana Ramuri Janvier amubaza kuri iki kibazo amusubiza akayoboye inama hagataho mu gihe ubuyobozi bw'aka karere ka Musanze bwagira icyo buvuga kuri iki kibazo iyi nkuru tukaba tuzayigarukaho nubwo aba baturage bo mu kagari ka Buramira mu murenge wa Kimunye wa karere ka Musanze bavuga ko amazi imyaka n'imyaka bakoresha iyo mazi yo mu mugezi utembo wa Mutobo unyura mu gace batuyemo gusanga ni ukubura uko bagera kuko ngo nabo baramutse bagejejweho amazi meza bareka kuvoma amazi mabi yo muri uwo mugezi utembo wa Mutobo ubuze kwagira ntagwaga neza kebera karanda barara none umwagwe ni twambuze ko mugira none iyo twagira dute muri kano gace ntamavomo rusange hari ntavomo rusange dufite ihari Gaston Nirembere BTN TV Hirya no hino mu Rwanda leta y'u Rwanda ihora ishishikariza abanyarwanda kwirinda ihohoterwa rishingiye ku gitsina cyane cyane ariko ihohoterwa rikunze gukorerwa abangavu umurenge wa Byimana mu karere ka Ruhango hari umubare munini w'abana benshi batewe inda zitateguwe bavuga ko ngo byabagize ingaruka zikomeye cyane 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 zirimo kuva mu ishuri aba bateye inda bakabihakana ndetse no kubura ubutabera umwe mu baganiraga na BTN TV bavuga ko ngo bamwe muri bo batewe inda zitateguwe ariko ngo bagwe mu bishuko bitandukanye
batandukanye nubwo ariko hari nabandi bagaragaza ko bakuri hohoterwa ryo gufatwa ku ngufu nyamari ku ngasanga aba bateye inda bakunze kubatererana niba bafashe kurera abana cyangwa se ngo bagahakana ko batigeze babatera inda umuntu yarambwiye ko munarambwiye ngo ninze nje kumu ajye kunyereka hana ba ubwo nyina maje kuhagera ahita nsinika akira mu nzu afata ingona aramondagura acira ipana arambwira nyine ngo tujyamane bonye agiye kunyica ndereka turaryamane ubwo ngubwo nyine ndangije ahita nkingira arambwira ngo ntabwo ndi bwasohoke mbonye asohotse mpita nirukanka ndagenda ubwo noneho nyine birangira mucitse birangira ntiyo uko nari meze ubwo najyaga mu kazi ko mu rugo nkabasha kugira ngo nibesheho ubuzima bugakomeza nkumva nta kibazo ariko amaje kubona iyo nda nyine nahise niheba nkashaka kuyikuramo nahise numva naba n'inda bikarangira njye naho ye n'umugabo ahanzwe nyine ahambwira kuzabana nyine kukasha aranyiza kineye rwose siyatsenya yamaye nabuze ubushobozi umwana ndamwifasha utuntu twose inyunge wayo twagiriyeho njyenyine Tuyisenge Claudette ni umuyobozi w'umuryango witwa Inshuti Nyanshuti ukorera mu karere ka Ruhango avuga ko ngo uyu muryango icyo ugamije ari ukurwanya ihohoterwa rikorerwa umugore n'umwana avuga ko ngo muri uyu murenge wa Byimana bamaze guhuriza hamwe aba bana bagiye baterwa inda zitateguwe maze ngo bagerageza kumva ibibazo byabo ariko ngo usanga ibibazo byinshi bagiye babwirwa cyane cyane ari ibibazo byo kubura ubutabera Tuyisenge Claudette avuga ko mu bana babyawe bagera kuri 200 bamaze kubona irangamimerere ndetse ngo kandi ngo bakabakomeje no gukora ibishoboka byose aba bana bajye babasha kubona ubutabera nitwa Tuyisenge Claudette nkaba ndi umunyamabanga nshingwabikorwa w'umuryango Fred Ndib mu Kinyarwanda umuntu ajyanekereje ni umuryango witwa Inshuti Nyanshuti akaba ari umuryango urwanya ihohoterwa ry'umugore n'umwana muri rusange tukaba twibanda cyane ku bakobwa babyarira iwabo n'abana babyaye muri makeya umuryango wacu ufite intego yo kugira isi iri hohoterwa aho buri muntu wese yigenera ubushobozi bwo kubaho neza uyu munsi twakoze igikorwa twita GBV Clinic kiba kigamije gukora identification cyangwa se kwerekana ibibazo abana b'abakobwa bahohote bagaterwa inda ari batoya bahura nabyo hagamijwe gutoranyamo koko abababaye kurusha abandi kugira ngo tubahe ubufasha bugamije kubakura hahandi baguye ibi nanone abihurizaho na bamwe mu babyeyi bo muri uyu murenge wa Byimana bavuga ko ngo aba bana bakunze gukorerwa ihohoterwa cyane cyane mu ngo babwirwa amagambo atari meza akenshi na kenshi akunze kubakomeretsa banasaba kandi uru rubyiruko rwakorewe ihohoterwa yuko ngo rwakora cyane maze ngo bakabasha kurera aba bana baba barabyaye kugira ngo ngeje ubundi nanone batazongera kugwa mu bishuko icyo nsaba rero icyo nsaba ababyeyi bagenzi banjye nuko twagira ubushake n'ubushobozi abana bacu nubwo bataye kirazira cyangwa umuco nyarwanda tukagumya tukabafasha hagati y'ababyeyi n'abana babo ngo nuko umwana avuse muri ubwo buryo bikwiye kuvaho bigahinduka tukamenya ngo umwana n'umwana nk'abandi uwo mwana tumufata nk'abandi ntabwo ataniye n'abandi bakiri tubandi uko baza akeneye inama akeneye gufashwa akeneye kurindwa akeneye kwigishwa akiyumvamo ubumuntu nk'abandi bose Mutabazi Patrick umunyamabanga nshingabikorwa w'umurenge wa Byimana yashimiye uyu muryango Inshuti Nyanshuti ndetse nawe yabasabye gukomeza gukora cyane mu mirimo itandukanye bakita ku bana babyaye gikomeye mu kwirinda gusubira mu makosa wakoze cyangwa wakoresha ibyaya kujyana mu byose ibyagukurura byose rero hano ni iki ni ukubaha amakuru y'ibikenewe ku burenganzira bwanyu iby'amategeko abemerera cyane cyane tugaruka kuri abo bana mufite cyangwa kuri ababuzukuru hano mu gihe kwari muno babyeyi cyangwa kuri uburenganzira bw'ababuzukuru banyu
amategeko abateganyije muri uyu murenge wa by'Imana umuryango witwa Inshuti Nyanshuti wiyemeje gukomeretse ukarwanya ihohoterwa rikorerwa umugore n'umwana bamaze guhuriza hamwe abana barenga 300 bagiye baterwa inda zitateguwe bamwe muri bo bakomeje gukorerwa ubuvugizi butandukanye uyu muryango wiyemeje nanone kubashakira ibyo bakora bitandukanye cyane cyane birimo nko kuba wagaseke ibitunga uru rubyiruko ndetse bigafasha n'abana baba barabyaye iyi ni BTN TV ngende Mahoro Samsoni ahandi ni mu murenge wa by'Imana ni mu karere ka Ruhango ndi mu ntara y'Amajyepfo.